areka ambashimire cyane kandi nongereye embahe ikaze nizere ko mwaramutse neza nizere ko aho muri hose ari amahoro ibintu bikomeje kugenda ari sawa sawa ni ku Ibendera TV rero nge nitwana Kretine Rushwa ubwo nyine tuba atubyutse tubanyurira hirya no hino amakuru agiye atandukanye ubundi tukayazana hano akumeza kugira ngo tu uya abasangize tugenda atuyasisengura ayose uko oya akabaye ni ku Ibendera TV uyu munsi turazamuka n'inkuru azinyuranye ariko kandi mwese mugenda ambifuriza akugira amahoro n'amahirwe nongera kubibutsa gukora like share ndetse na subscribe kuri channel yacu Ibendera TV ibyo bintu onizere ko amuba amugenda amubikora neza cyane muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo abepiskopi gaturika abo mu turere etwo mu burasirazuba baramagana ububabare bw'abaturage ebitewe eno okwigomeka kwa M23 iyi inkuru utugiye kubagezaho tugenda atuyimanuka uko yakabaye yose hanyuma apasteri yarashwe mu kico azira akwiba anijoro aha ni muri iza nkuru zidasanzwe tuba tugenda atubagezaho muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kandi umusirikare wa FARDC yabyutse yica inka z'abatutsi bo muri teritwari ya Nyiragongo iki ni igikorwa cyakomeje kugenda kibazwaho n'abantu benshi aho bibaza ngo ese uyu yabitewe n'iki ni ku Ibendera TV rero nizere ko mwese muguwe neza kandi mwiteguye kugenda amukurikira izi nkuru turi kubagezaho ari na kutwizera ko zigenda ziba ashimisha amwe mwese muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo abepiskopi gaturika mu turere two mu burasirazuba baramagana ubabare bw'abaturage bakomeje guterwa no kwigomeka kwa M23 abepiskopi gaturika mu nteko rusange ya 16 inama nyungurana bitekerezo y'inama z'abepiskopi ikinshasa nibo bamaganye uku okwigomeka kwa M23 abepiskopi bateraniye mu nteko y'abepiskopi gaturika bo mu ntara ya Kiliziya ya Bukavu bamaganye kuri uyu wa mbere itariki ya 8 Mata imibabaro y'abaturage bakivu y'amajyaruguru bakaba abarakajwe nuko hakomeje kubaho kwigomeka kwa M23 aba bagabo bo umwitorero gaturika babitangaje ubwo hafungurwaga inteko yawe y'abepiskopi igamije gusuzuma uko itorero yifashe mu ntara yabo ya Kiliziya ihuza diyosezi za Goma Butembo Beni Kasongo Bukavu Uvira na Kindu arikepiskopi wa metropolitani wa Bukavu Monsenyeri Francois Xavier Maloyi yamaganye ubukana bw'ikibazo cy'ikiremwa muntu hamwe n'abaturage benshi bamaze kwimurwa mu byabo agasaba kurengera igihugu arikepiskopi Francois Xavier yagize ati ikibazo cyarushijeho kwiyongera ubugoma ikikijwe na abanzi abaturage bari mu byago kubera abantu badashaka kumva ijambo ry'Imana uyu mugabo uwo umwidini gaturika yashimangiye ko rwose ashobora akwitabazwa Imana kugira ngo ifashe abaturage ariko ko ari inshingano ya buri wese gukora umurimo we no kugira uruhare rwe kugira ngo amahoro agarukiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Monsenyeri Wiringumbi yagize ati ntabwo dufite kwizera kurengera abantu gusa ahubwo dufite n'igihugu cyacu kuko ari iwacu
turifuza rero ko hagira amahoro muri yo nama kandi Monsenyeri wiri ngumbi umwepiskopi wa diyoseze ya Goma nawe aranenga guverinoma kuba idafatana uburemere intambara ya M23 uyu agira ati kugeza ubu ntituzi uwaturinda ariko cyane cyane igihe iyi ntambara izarangirira nicyo tutazi kandi dushaka kumenya umwepiskopi wa diyoseze ya Goma yibukije ko intambara yatangiriye ibunagana ariko uyu munsi ikaba ikwiye mutundi turere twinshi itwa umuntara kivu y'amajyaruguru bagasaba rero ko iyi intambara yahagarara indi inkuru twihuse twabagezaho ni yivuga ko umusirikare ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo umusirikare mu ngabo z'iki gihugu za FARDC yabyutse yica inka z'abatutsi bo muri teritwari ya Nyiragongo kuri uyu wa kabiri tariki ya 9 mata muri uyu mwaka w'2024 inka zabo mu bwoko bw'abatutsi bo mu ntara kivu y'amajyaruguru zishwe zirashwe n'umusirikare uwo mu ngabo z'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo izi nka zarasiwe ahitwa Kibati muri teritwari ya Nyiragongo hafi n'umujyi wa Goma uzwi nk'umurwa amukuru w'intara ya kivu y'amajyaruguru izo nka zarashwe ni enye kandi yazirashe mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri zahise zipfa zikimara kuraswa n'uwo musirikare uwo mu ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo subwa mbere ingabo za FARDC zivugwaho kwica inka z'abatutsi kuko no mu mpera z'umwaka ushize wa 2023 ingabo za FARDC zavuzweho kwica inka z'abatutsi bazicira muri teritwari ya Masisi mu bice by'ingungu ni ibintu bibabaje kandi ibi itangiye eno gufata indi ntera ubwo intambara yatangiye no kwadukira mu matungo arimo oninka inkuru idasanzwe uyu munsi ku Ibendera TV twabagezaho iravuga ko pasteri yarashwe mu cyico ubwo yarari kwiba nijoro polisi yo mu gace ka Kitui ho muri Kenya yarashe mu cyico umugabo warusanzwe ari umupasteri nyuma yo kumufatira amucyuho yiba arimwe mu maduka aherereye ku isoko rya Akavisuni amakuru avuga ko uyu umuvugabutumwa mbere yo kuraswa yari no mu gatsiko mu cyumweru gishize kibye iduka yitwa muri munyoki mbere iyo kubanza akumufatiraho imbunda abavugwa muri ubwo bujura abarimo onu warashwe amakuru avuga ko kumanywa abahinduka abapasteri yagera nijoro bagahinduka abajura aruharwa bivugwa ko basanzwe bafite insengero ebyiri mu gace ka Amatinyane gaherereye mu burengerazuba bwa Kitui muri Repubulika ya Kenya nka pasteri Ezekieli Muwinde Mwanganyi warashwe yarasanzwe ari nyiri urusengero rwa Heaven City Chapel rerereye mu gace ka Soweto mu burengerazuba bwa Kitui uyu kandi yanayoboraga urundi rusengero ruherereye hafi y'isoko rya Kawuma Daily Nation Kenya dukesha iyi nkuru yanditse ko ubwo uriya mvugabutumwa yarasirwaga mu bujura bagenzi be bari mu gatsiko kamwe bahise birukanka reka atwizere yuko rero mukomeje kugenda mugubwa neza n'izi nkuru tubagezaho kwizera ko mukomeza kugenda mukora like share na subscribe kuri channel yacu dushimiye cyane ni ku Ibendera TV genitwa na Kretin Hirushwa amugire amahoro.